Wowe nta n'isoni, wowe ntazi kumpemukira ni Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Winzamurira kamere, winzamurira kamere muri iki gitondo. Mbere yo gupanga iby'amafaranga, kuki utaneguje ibyo wenda? Kuki utaneguje ngo ubimbwire kare kose? Ariko ubundi ugira ubwenge? Ni shitani yakubatse. Ariko mu mutwe uratekereza neza? Imana isinezerwe, ariko menya waraye hano hari ikibazo. Ubundi ni shitani yakubatsemo, Mana. Ahubwo mu mutwe wawe byari igihe njya nibaza niba n'abandi bagore bagira abagabo nk'abo. Ariko ibya prank ubu birarangiye. Urase nyine wishyura, sike kandi ndakumena yesi ibyo Mu izina wabimenya. ry'Imana ndakwishyura. Yibeshye se kandi be yibeshye. Reka nkubaze ko Rero ukanzanaho iyo miteto kuri prank ukina ku mafaranga y'urugo, nta n'isoni ubona afite. Nizere ko kamera nayiteretse fresh, nizere ko kamera nayiteretse fresh. Ewa, ni mu gitondo cya kare rero. Ubu ngubu nanjye mbyukiye muri za prank zateye muri uru rugo. Ewa, ariko wumve ngo iyo noneho uyu munsi nkoze mfite n'ibitotsi bya hatari, ariko nibyo byiza tu. Ngiye kubatungurira umuntu akibyuka mu mubone wawe, murebe ukuntu tugiye guserera muri iki gitondo, kuko narebye ndavuga nimbikora hakeye ntabwo ari bubyakire nk'uko mbishaka. Ubushize namukoreye prank akiha ibintu byo kurira. Noneho uyu munsi rero ntabwo ngiye kumustressa tu, ntabwo ngiye kumustressa. Urumva, turebe ukuntu bimeze. Gusa mube hafi, nta ribi. Ariko ushobora kuba ari nk'ubwa mbere ugiye kureba iki kiganiro, cyangwa se mwe nanjye ngo ikiganiro, ibiganiro byanjye rero mujye mumbabara nibyo nirirwamo. Aka gaprank ngiye gukora, banza ukore agasubscribe, sibyo? Biremewe cyane, biremewe. Iyo ukoze subscribe uhita ubona notification buri gihe uko agaprank kasohotse. Muri ready? Murebe ukuntu ngiye gutungura umuntu mu gitondo akibyuka, ataranitegura neza, ngo bya bindi umuntu aba akijarajaye. Ngiye guhita mucanganya ubu nyine, tugiye kubyukira mu miguruko hano mu rugo. We gusa ube tayari. Reka nze nkwereke agaprank ngiye kumukorera. Baby, baby. Ah, kumubyutsa n'induru. Baby. Ushaka kuri kumubagara, ufite ikihe kibazo? Wajya ukangura umwana muri iki gitondo? Bimeze bite? Bimeze bite se uri gukangura abantu wowe? Asa n'ubu reka nkubwire kwera, nta no kubyuka ngo nateke n'icyayi umuntu agenda anyweye. None se ntiwabyuka kare ukagiteka? Be turi muri gender balance, ntukambwire. Gender balance, ariko ninde muntu washyizeho ku buryo umugabo abyuka agateka umugore aryamye? None se wowe nk'uko nabyuka, kuki wumva ko nabyuka nkateka wowe uryamye? Okay, ngiye icyo ntabwo aricyo kintu nifuzaga kukubwira. Impamvu nayo mubwiye muzinduye, urumva hari akadeal nshaka kugira ngo tuvuganeho, sibyo? Ni akagahunda mfite kihutirwa, ariko nyine navuze reka mbanze nabikubwire, niyo byaba byiza kugira ngo utaza nyine utazatunguka, sibyo? Sasa rero ku munsi w'ejo, urumva, ejo ngiye kujya, hari imyenda nahanagurishije, urumva, n'utuboro tundi ngiye kugura. Umunsi w'ejo dufite picnic kujya ku Gisenyi, njyewe n'abantu dukorana mu kazi. Hari akagahunda dufite nyine kujya kwishimisha buri kimwe cyose, ariko kubera ko bataradukubita ibiceri nyine, bataraduhemba kandi twari twarabipanze, njye nta mafaranga nari mfite tu. Wenda abandi bose nzi ko bari barabiteguye, ariko tugomba kujya muri picnic, dukeneye nyine kwaranja. Nzi ko ari ibyo ku kazi nyine, picnic. Nyine ni abantu bo ku kazi, tuzajya muri picnic muri rusange. Kugira ngo se bazabishyurira nyine? Oya, kandi ari byo twipangiye nk'abakozi nyine kugira ngo tugende. Urumva kwa gatandatu, ejo kwa gatanu ni congé. Urumva kwa gatanu, kwa gatandatu no ku cyumweru tuzasubira mu kazi ku wa mbere. Ko tuhise duprofita kujya mu gapicnic rero, sibyo? Ariko tuba turi kumwe n'abandi nyine basanzwe atari abo mu kazi gusa, ni uko gusa ababyoroganije ari abo mu kazi. Harimo n'abagabo se bafite abagore, cyangwa niwe mugabo wenyine ufite Oya, none se abagore? Urumva ari picnic y'abagore cyangwa abakobwa gusa? Twese turavanze nyine. Nyine harimo n'abagabo bubatse, cyangwa nibo bubatse gusa? Oya, none se nkundana n'abantu batubatse? Ahubwo hafi ya twese turubatse, ariko nyine hazaba harimo n'abakobwa, hazaba harimo n'abadamu, sinzi. Ndabitekereza. Hano uzatujyana natwe? Oya, none se mwe turakorana nyine, banza wumve ngewe. Harimo n'abandi Icyo nyine nashakaga, ariko banza wumve ikibazo cyawe nawe. Ntabwo ushaka guhita utega amatwi ngo wumve ikintu njye nshaka. Urumva nta mafaranga twe bari baduha ku kazi, urabizi nibo baduhemba. Sasa rero ndashaka kugira ngo nyine nzagende nigize nk'umusirimu nanjye nyine, abantu babone ko ndenze, hanyuma nzagende nitwaje ikarita, urumva, nzayakure ku ikarita. Akatujyana natwe? N'ibihumbi yari trip y'umuryango, man, naba narabikubwiye. Ni ibyo ku kazi, ese ibintu byo ku kazi nzagenda nshoreranye n'abantu? Oya. None se harimo n'abandi bo ku ruhande? Mwe tuzajya abandi bo ku ruhande nyine rega ni ibyana bumva hari abajama bazaba bafite, bazaba bashaka kwijyanira ibyana byabo ku ruhande. Urumva rero nyine bo Nanjye ni bazaba icyana cyawe. Oya. Wese uzaba ufite iki? Oya mwana, ntukajya ukunda kuvanga ibintu wakumvisha akarere kamubwira ikibazo. Abagore b'iki gihe nimwumva kandi ubu iyo mfata ikarita nkagenda nakubwiye, nta kintu nkubwiyeho, ntiwari kuzamenya kuko mfashe Ngaho umwanya. mbwira, ndi kukumva ngo ufate. Nyine ngiye gufata ikarita. Urumva? Nzaba ariyo nkoresha amafaranga, nibaduhemba nzayafatanya asubizeho. Hanyuma iyo basanzwe baguhemba icya amafaranga baguhemba, ntuzi icyo akora hano? Ese amafaranga bampemba buri gihe ahita akemura ibibazo bigashira? Urabizi nyine amafaranga icyo Nyine we akora hano. Banza wumve nyine, we banza wumve, wewe wibigira big deal man, ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bitazagorana, sibyo? Njyewe ni ugufata ikarita, urumva, aho kugira ngo ngende ndanayabikuza nyijyane cash, babona amafaranga abaze. Burya biba byiza nk'iri muri hoteli bakakubwira iki ni iki, contribution wowe urashyira ahangahe, bavuga ati nashyiraho nka 15, navuga ati muyakuye ku ikarita n'umuntu muri kumwe aho ngaho, nibyo byana sorry, n'abantu bose tuba twajyanye. N'ibyo byana bashaka Oya, kwemeza nta cyane. byana, nta byana, sorry. Nyine ubwo ni kwa kundi umuntu aba avugishijwe kugira nyine ngo abantu babone ko uri umuntu uri serious, urumva, cyangwa se uri umuntu w'umusirimu, nawe ugatanga ikarita nyine bakayakora. Ariko ubundi ugira ubwenge? Ngaho ndebera. Ugira ubwenge? Mu mutwe wawe wumva wuzuye? Ariko mbyumva. Mu wowe wumva wuzuye, wowe wumva wuzuye mu mutwe wawe, wumva wuzuye? Ngaho ndebera, ariko reka nkubwire. Nta n'isoni ufite ngo ibyana ngo mu gihe ngo gufata ngo amafaranga yo ku ikarita ngo ugiye muri picnic itamaye n'agaciro? Ariko noneho reka Nta n'isoni unagira. Reka nkubaze, ku buryo se ifata ukankubita? Ntagusekura, ahubwo narakongeze n'izindi. Wowe nta n'isoni ufite, wowe ntazo ngo amafaranga yo Reka nkubwire. Winzamurira kamere muri iki gitondo. Yereka kirimo kirabivuga, nta n'isoni gifite. Ni amafaranga 100,000 byari ikarita abana neza hagiye hagira ngo ijyana ngo ibone inkuye ngo 2000. Nta n'isoni, nta n'isoni ufite koko. Ubu mu gitondo uba uzindutse ujya kunzanaho iyo mikino. Ariko reka nkubwire man, niba utanabishaka cyangwa wumva ntabikora, Genda. ntabwo ushobora kubivuga ariko udatinyutse akomana, uratinyuka ukazamura akaboko nk'umuntu w'umugore ukankubita. Mwongeze. Renga, renga, renga nkumene, ngaho ngera unkubite. None ibyo gusaba bivuyeho, ikarita ndayifata nyitware. Ikarita yande? Buretse. Ariko ni ikarita yande? Nanayifashe no kugira ngo Ndagiye nabyemere. kuyiborokesha. Ndayifata Ndayiboroka. nyitware. Ndayiboroka, sigiye ufite nuza se. Nta kibazo. Ndayiboroka. Ugenda uyiboroke. Cyane rwose. Nta nubwo nzongera Isoni kukwinginga unafite. ngo ndakubwira ikintu, urumva wamusenze. Fata ikarita, nta n'isoni unafite. Ayo mafaranga reka banze. Umva, uzane iyo mikino, fata ikarita njye unibazaga ngo twishyure, mufate 100,000. Arabizi muri iyi minsi amafaranga yarabuze, ninjye ku Mana yanjye niburiye amafaranga muri iyi minsi. Hanyuma se ariko Nsigaye ikarita ariwe uyakorera. Nsigaye nsuka iki gitutu kibona gutya, urukumva neza, nanga no kuyakuraho jyewe ngo urabizi ko abagore muvuga ngo ni twebwe ngo twirata, ngo tujye kugura imyenda, tugiye kugira iki, sinkuraho n'ayo kugira iki. Wowe ngo ugiye gukora nk'amafaranga ngiye ngo muri picnic. Uretse se tuza gatoya mbanza mvuga, amafaranga ninjye uyakorera, amafaranga ari ku ikarita ninjye wayashyizeho, sibyo? Noneho rero sasa mu rwego rwo kukubaha nk'umugore da, ejo utazanamfungira cyangwa nkabura. Ariko gira ikarita yawe itari iy'umuryango. Nkubise, weretse sureba inshyi nkubise, ningaruka tuzabisubiramo twicaye. Ugira nyine ikarita yawe Sibyo? itari iy'umuryango. Izina Iy'umuryango rero uretse- tuyikoreho. Uretse Ukore ubitekerezeho. ku yawe nyine, iyawe niba ariho, niba atanariho simbizi. Ubitekerezeho. Ntekereza iki? Utagira ngo birarangiye. Ntekereza iki? Reka nkwereke, reka nsa nk'ukubashye gato, ariko ningaruka ibi bintu tuzabisubiramo. Wubaha Si nde? unkubise inshyi. Wubaha nde? Si unkubise urushyi Wubaha rimwe, nde? kabiri, Wubaha nkakureka, ntabwo ndi bugukubita, ariko ibyo nzagukora ni shitani ibizi. Se mbere yo gupanga iby'amafaranga kuki utanteguje ngo ubimbwire kare kose? Ariko ubundi ugira ubwenge? Ni shitani yakubatse. Ariko mu mutwe uratekereza neza? Imana y'isi n'ijuru we, ariko menya warayana hari ikibazo, ubundi ni shitani yakubatsemo mana. Ntabwo mu mutwe wawe byari igihe njya nibaza niba n'abandi bagore bagira abagabo nk'abo. Wowe mu mutwe wawe uba wumva hakora, ukagira ubwenge, ugatekereza, wumva ukora, wumva nta kintu nta Hagarara hano, ngwino, ngwino banza mubwire, hagarara hano. Wumva ukora, wumva ubwenge bwawe bukiri wumva mu mutwe wawe hakiri normal. Uretse nyine se, uretse gusa. Wumva ukiri normal wowe? Uretse. Ko mbona nta bwenge ukigira, nta nubwo utitekereza. Nta n'ubu. Se ko mbona usigaye ukina n'amafaranga y'umuryango we? Banza wumve nyine, banza utege amatwi wumve. Uranze neza neza, uramara amaju, ugiye kujya unkubita arimo ari amaprank. Ese? Ubu prank nateguye. Ntukasekeho, nakumena twasekeho. Izina ry'Imana, reka mubwire, si yari prank arata man, nankubise mubireba mwese, sibyo? Ariko ibya prank ubu birarangiye. Urase nyine, wishyura uraseke kandi ndakumena yesi ibyo Izina wabimbwiye. ry'Imana, ndakwishyura. Yibeshye se kandi ibyo yibeshye. Reka nkubaze ko Njye ntukanzaneho iyo miteto kuri prank ukina ku mafaranga y'urugo, nta n'isoni ubona afite, ukina amafaranga y'ingo wowe. Uretse nkubwire, reka ngwino hano. Be, ntugakine prank z'amafaranga y'urugo, urabizi ku None se mafaranga ye nayatwaye? nta mikino njya ngira. None se nayo Urabizi nanjye sinjya mpfa kukuraho amafaranga. Nyine se Niyo ndi bugire undemera nkategereza Hari wabona ikarita. amafaranga uyazanye nawe afashe ikarita nkakubwira ati be Uretse mpa amafaranga, mpa amafaranga njye gukora iki? Bariho baragukuramo amagambo n'iki, abo bafana ba sankubise mubireba, si twari twarihanye ibintu by'amaprank byo gukubitana n'iki? Namubwije neza unuza banza urebe, barega bari abantu n'abawe, uretse barebe neza, barebe neza, barebe Abafana neza. banjye Barebe, bareba narakaye njyewe. Barebe, barebe, si unkubise iki ebyiri, urwa gatatu nkarukwepa hejuru ya prank. Hari ikarita mfite, si wowe uzibitse zose. Akureka mu bwonko ntunashyiramo n'ubwenge. Ndakubwira ngo ikarita nayifashe, ninjye uyifite. Uzi ntabwo tubana nyihisha mu mwobo. Ntayo Iyo mfite utayifata kandi. nyine. Ariko reka nkubwire tutabeshenyije, ubwo ko nkwiriye kunkubita ishyi imbere y'abantu live neza, none ukazinkubita Nari mbizi zikamfata. ko hari ko nari mbizi se ko hari. Rero nkwishyure, sibyo rata? Ibeshye ukeneye Reka mikino. kibe kimwe. Nakwatura. Ntabwo nkubabaza nk'uko mbabaje. Ndakonde ubeshye. Reka nkwereke ukuntu ngukubise, ndetse kuba uri bakingaho kandi igihe nta Ndakumena, ndakumena, tazana iyo miteto. Guys, ibintu by'amaprank dore bizanyicisha, rero nk'icyo ubu nkubise man. Yawe uwo nkabona ubwoba ubwo yazitinye ndazamura. Mfasha ababwire mwihangane nyine, ubwo nta kundi. Ndazamura akaboko agahita yika, reka nigire. Ariko reka mbabwire, sibyo? Ngiye gushaka ukuntu indi prank tuzakina, ngiye nawe nzamubwira. Ariko Niba njye ukubita ntuzababare, iyo ejo bundi ntuzarire. uzi ukuntu Warangiza. uzi ko itakora n'ubu rikirya, uzi ko iyo ejo bundi na n'ubu itakora Okay, basi ikirya. Kugira ngo bibe kimwe kimwe, ubwo nta kibazo, urampa ibyo 100,000. Ego koko ubwo Cya famille. Cyo ku mafaranga cyo kiba ukihoreye. Trip ntabwo turayigira, igihe cyayo urabizi ntabwo kiragera, tuza rero. Sawa, urakoze, narebe muri iki gitondo. Abakobwa barayariye.